Yego, nagarutse, nitwa Oncle Eric. Auntie, uraho? Yego, ndaho, nanjye meze neza, n'abana baraho, abana turabashyushye cyane. Yego, turabashyushye cyane, abana bose, cyane cyane abakurikira ikiganiro Makuru Kibana. Kuri Kibana, ikiganiro urakizi? Yego, ikiganiro cyitwa Makuru Kibana ndakizi cyane. None se mu kiganiro Makuru Kibana twigiramo iki, Tonton Eric, watubwira? Yego, mu kiganiro Makuru Kibana twigiramo ibintu byinshi bitandukanye. Nk'ibihe? Yego, harimo ibintu byinshi bitandukanye cyane, hahahaha. Harimo ubumenyi ku nyamaswa, umuco nyarwanda, iyobokamana ndetse n'imyidagaduro, hahahaha. Yego, nibyo. Hanyuma abana bose kuko badukurikiye, tubabwire ko tubakunda. Mu kiganiro Makuru Kibana tuzajya tuganira mu buryo butandukanye, sibyo, Tonton Eric? Hahahaha. Yego, nibyo, tugomba kujya tuganira nabo, ariko nanone abana bakunda Tonton Eric ndetse na Oncle Eric. Nako ndibeshye, bakunda Tonton Eric ndetse na Auntie Anje, sibyo, Anje? Yego, nibyo, twese baradukunda. Abana mwese turabasuhuza. Tonton Eric, basuhuza abana ukoresheje ukuboko kwawe kw'iburyo. Yego, nabikora, nkakoresha ukuboko kwanjye kw'iburyo. Ni ukuhe? Wakunyereka ukuboko kw'iburyo? Yego, ukuboko kw'iburyo nakukwereka, ni uku nguku cyangwa se ni uku nguku. Yego, ariko narabyibagiwe, wanyibutsa nanone? No, Oncle Eric, narabikwigishije, kubera iki wabyibagiwe? Ni ukubera iki? Rero uyu munsi ndaguhana kubera ko abana bo barabimenye. Abana, ukuboko kw'iburyo ni ukuhe n'ukuboko kw'ibumoso ni ukuhe? Mwakunyereka? Abana, reka babikwereke nibabishobora, ndahita ngukubita nguhane, kubera ko narabikwigishije none ariko ntabwo wagize gute, wabimenye, sibyo? Hahaha, oya, ntabwo urankubita, ahubwo wenda wanyibutsa kuko naribagiwe. Abana nabo bajya bibagirwa, nanjye rero wanyibutsaho gatoya kubera ko nibagiwe, nkongera nkabyibuka, sibyo? Yego, nta kibazo, reka nkwibutse rimwe, ariko ndabanza guhane kubera ko wabyibagiwe, sibyo? Ndaguhanaho rimwe, ndagukubita urushyi rutoya, ntabwo urababara, sibyo? Nk'uko abana iyo bakoze amakosa nabo mwarimu arabakosora, sibyo, Tonton Eric, sibyo? Yego, nta kibazo, ariko ntumbabaze, sibyo? Ntumbabaze, nkubite urushyi rumwe. Yego, mbere yuko ngukubita urushyi, ese abandi bana bo barabizi neza ikiganiro Makuru Kibana se? Baragikurikirana cyane? Nibatubwire niba bagikurikirana, hanyuma njyewe Anje na Tonton Eric tumenye uko dukomeza kuganira namwe, sibyo? Yego, hahaha, nibatubwire niba bakurikira ikiganiro Makuru Kibana. Ese iyo tugeze mu myidagaduro bigenda bite? Iyo tugeze se mu muco nyarwanda ho bigenda bite? Hari nanone iyobokamana, ese iyobokamana ryo bigenda bite? Nabyo byose babitubwire. Hari nanone ubumenyi ku nyamaswa, urabizi nabyo wanjye? Yego, ubumenyi ku nyamaswa nabwo ndabuzi, ni ubunyamaswa nako ni ubumenyi twiga ku nyamaswa, tukamenya inyamaswa ibyo zikunda, ibyo zanga, ndetse tukagenda tumenya byinshi kurushaho, sibyo, Tonton Eric? Yego, hahaha. Ngaho rero reka dutangirane nabo. Oya, Tonton Eric, utanyibagiza, ngiye kugukubita urushyi kubera ko wibagiwe ibyo nakwigishije, wibagiwe akaboko k'iburyo ugatandukanya n'akaboko k'ibumoso. Ah, nta kundi, urankubita urushyi rumwe duhita dukomeza, sibyo? Yego, nibyo. Ngaho reka nkwegere gukubita urushyi kugira ngo ubutaha utazabyibagirwa, sibyo? Abana mwese murebereho, ngiye kumukubita. Yego, hindukira, ntuzongere kuwibagirwa ibyo nakwigishije. Yego, abana, namukubise rero, mwabonye, ariko rero ngo arababaye. Tonton Eric, urababaye cyane? Haha, yego, ndababaye, niyo mpamvu ndi kwishima ku itama, nababaye cyane. Ariko ntabwo nzongera kwibagirwa, sibyo Anje? Yego, ubutaha nibagirwa nabwo nzongera gukubita. Hanyuma rero reka twibutse abana ko iki ni ikiganiro Amakuru Kibana, aho twiga ibintu byinshi: kubara mu Gifaransa, kwiga ukuntu abana bagomba kuba ababyeyi, ndetse tukiga umuco nyarwanda, ubumenyi ku nyamaswa, iyobokamana ndetse n'imyidagaduro, sibyo, Oncle Eric? Yego, nibyo, tugomba kubyiga byose, ndetse n'abana b'inshuti zacu nabo bakabimenya, ndetse tukanakora ibintu byinshi kugira ngo babashe kugenda bamenya kurushaho. Ariko nanone ntabwo twabyiga twenyine, tuba turi kumwe na Uncle Bimu. Uncle Bimu uramuzi yanjye? Yego, Uncle Bimu ndamuzi, wa mugabo ufite ibyanwa byinshi. Yego, ndamuzi, n'abana baramuzi. Yego, nibyo, Uncle Bimu afite ibyanwa byinshi bimeze nk'imizi y'ibitunguru. Abana, ibitunguru murabizi? Yego. Uncle Deniceni se we uramuzi yanjye? Yego, Uncle Deniceni, wa wundi ufite izuru rivuga. Yego, nawe ndamuzi, n'abana baramuzi. Yego, niwe Uncle Deniceni, afite izuru rivuga, ariko yarambwiye ngo azarimiza. Aha nawe nzagutizaho. Nta kibazo. Hanyuma rero abana, reka tubanze tubapepere dukoresheje ukuboko kw'iburyo nk'uko Ange yabinyigishije mu kanya, sibyo? Yego. Hanyuma twagiye, ndabara gatatu: rimwe, kabiri, gatatu. Duhite tubapeperera rimwe. Nta kibazo. Yego, aho twagiye, akaboko k'iburyo. Yego, abana bose nizere ko bameze neza, twabasuhuje cyane, turabakunda. Ariko Anje yakoresha akaboko k'ibumoso kandi navuze akaboko k'iburyo. Anje, wibagiwe nawe? Oya, ntabwo nibagiwe, ahubwo wanjijishije. Reka twongere rimwe. Sawa rero, reka twongere: rimwe, kabiri, gatatu. Reka tubapeperere rimwe. Yego, noneho Anje yabikoze. Noneho aha Anje yabikoze nawe, ndetse azi gupepera nawe abana, ndetse abana bose baramukunda cyane. Anje, ukomeza gupepera abana kandi twarangije. Abana ni ukubera ko bankunda, nakomeje rero kubapepera. Nawe bapepere nanone. Yego, rimwe nanone, reka nongere mbapepere. Abana mwese rero turabakunda cyane. Yewe ni Tonto Eric, ndetse nawe ndi kumwe na Anje. Tubabwire rero ngo bye, turabakunda cyane, nawe utaha, sibyo Anje? Yego, nawe utaha, bye bye.